None se muze, buriya nagufasha iki muri kano kanya? Ndi kubona usa nk'umuntu unaniwe, ufite inzara nyinshi, wambwira nkakwakira. Mu inzoga zawe. Ubundi se wakana we bakwiteye ayahe mazina? Njyewe se, njyewe nyine banyita Elistone. Ibyo se Elistone ni ibiki? Bavuze kukwita amateke cyangwa bakwite Kavuyungu Elistone? Ewe we, yewe ababyeyi batazi kwita. Oya rwose muze, nawe urabona njye nagakwiye kwitwa amateke cyangwa Kavuyo, aho nawe urakabije pe. It was at this moment he knew. Gusa uri kumva nkabije gute? Ahubwo baba barakwise ikivamvari. Kuko niryo zina rigukwiriye, kuko akavuyo kawe ntabwo kemerewe iryo zina ry'abasirimu. Oya rwose muze, ntushake guhinyuza ababyeyi banjye kuko banyise izina bihuye n'uko babonaga nanjye ndi umusirimu. None bari kunyita ibyo bizina by'abasaza ba kera, ibyo bikwiye kwitwa abantu bameze nka Abandi se sha, nizere ko atari njye wari ushatse kuvuga. Oya rwose muze, ntabwo ari we nashakaga kuvuga, ahubwo se muri makeya nyuma yo guhinyuza izina ryanjye, wowe wambwira izina ryawe maze nkumva. Niko Eri wagikeriwe. Kumbaza amazina yanjye, ibyo nibyo wari ukwiye kuza kumbaza, wagakwiye kuza kumbaza ngo mbese shaka iki, ibyo kumbaza amazina ntabwo bikureba. Gusa nibyo nagutumye. None se muze, kubirakariye mu kumbwira izina gusa hari ikibazo kibirimo? Werimbwire ibindi ushaka uraza kubimbwira nyuma. Ariko sha wajya wubaha abantu bakuru, ubundi uri kumbaza amazina yanjye uri mu iperereza cyangwa hari umuntu wakuntumyeho? Oya nta muntu wakuntumyeho, ni ukumenyana gusa nk'uko wamenya amazina yanjye nanjye nkaba namenya ayawe, mbese tukamenyana nk'abantu bahuriye ahantu. Umva shamba, reka urenze hariya ugiye kunzanira ibyo nagutumye. Ubwo busa uri kuvuga nonaha ntabwo bugikenewe, urabona ko ushonje, ntabwo nkeneye amagambo menshi. Ok, kuba ushonje nibyo kandi nanjye ndabyumva, kandi nanjye ikindi uri kunyicira akazi. Bwira izina ryawe vuba vuba nigendere utarinze kungora. Yo mwana wanjye rwose ndi kumva ibyo bintu ari byo, kandi kukubwira izina ryanjye nta kibazo, ariko reka tubanze turamukanye. Reka nze mpaguruke kuko nta bantu baramukanya bicaye. Rwose muhungu wanjye rwose twaba dukumburanye, niyo mpamvu ngiye kugusuhuza nkanakwibwira nta kibazo. Ubundi se muze, wigoza ko icyo uri gutinda, ntubona noneho ko utangiye kuzana akenge, noneho waba umuntu. Yo nibyo mwana we, ahubwo igira hino duhoberane. Yo mwana we rwose urukumbuzi rurashije pe. It was at this moment he knew. He fucked up. Harya muze, none turiga iki?